hanyuma Karenzi twari turi kuri iyo ngingo ivuga yuko ese niye mpamvu akinyi bacu wa mugani ikijyanye na competition nacyo cyaragabanutse bikozayo indege ntizime ntizime ikijyanye na competition nimba wumva twari tunabivuga minsi yashize nimba wumva ko umuntu ukakinye kose yagira mu formula muri club ariko akabazi ko ngo ikipe yagiye iki kintu reka tugice navuga ngo gukina cyane iki kintu ni club reka tugice kina nabi inzira y'umukinyi ntiyaba yarorohejwe akazi bimusaba kugira ngo agere ku rwego rukuru agere kuba yakina muri senior team ku rwego rw'ikipe yatanira igikombe za Rayon za Peri ikipe y'igihugu kuyijyamo inzira ntiyaba yarorohejwe ku buryo byorohera abantu kubera ko kugerayo vuba kuko Cedric yahoze adutera urwenya atubwira ati haje umuntu bita Raro Raro baramugura bamuzana aje kuntwara umwanya kuko twakinaga umwanya umwe kuri karindwi ageze mu myitozo ya mbere naramuhamagaye ndamugani biteshana ibyiza wowe uje gukina none se ukunda kariyeri yawe bagushutse rero aha siho wagombaga kuza jyewe urabona nzagiye sinzavunika sitaumia urumva sitakaa ku benchi urumva hawatanipatia karito sitapata karito urumva sinzaboneka karita sinzavunika sitapata mgonjwa sinzicara kuri benchi ati sinzarangira udakinnye urumva kandi sinzasimburwa sinzasimburwa hano wibeshye ntagushobora gukina nimwe umusimbura Mbappe uwambwira ngo uzu umusimbura Mbappe urugero iragoye ese Mbappe uzabonga yavunitse ryari Mbappe umukinnyi ukomeye wese wiyamini Cristiano wasimbura Cristiano kazajya mu kibuga ryari urumva naba banibwe nyine yitoje yivunikishije agize gute ariko barabakinnyi bavuga muri serie ndi ku kazi sinzashyiramo ikirenge cyanjye kumvuna ntibizakunda sinzabona ikarita ibizabaho ni impanuka gusa Uzakina ryari wowe gushutse kuza hano nini urumva tayari umwana urumva nazava ngo ndarushye ngo nimuhundi umwanya gukina ibishoboka umwana baracanganyikiwe ubukeye mu myitozo umutoza aravuga ati buri wese ajye ku mwanya we Raro yagiye kuri kabiri kwa Makenzi aravuga ati we peti nigiye ubonye wo kuzoya ku nigiye ubonye kuza sasa bakwirukanye kwa Cedric wowe ukina kuri karindwi ntabwo ukina kuri kabiri uje gukora iki hano aturapfuye yaje gukora iki hano yaje guhungira kwa fuye yaje guhungira kwa fuye peti umukinnyi ukomeye nta simba ni kazi na dawa hawutacheza niyo mpamvu nguye ngo ninde umusimbura uzi wa Mbappe ninde umukinnyi wese ukomeye ntabwo ushobora kumbwira ngo ntahari gute se igihe cyose aba hari mwanya we igihe cyose aba hari mu mwanya we niyo mpamvu ubona abakinnyi bakomeye ashobora gukina sezo icumi ariko gatanga umusaruro icumi kuba ngo ahantu yabuze ari ahantu habarika ngo match atagaragara mu myaka icumi ikurikira reba nk'umusimbura wa Evra urugero agikina muri Mani nawe ndebera Evra yabuze ko yakinnye igitandukaniro ry'abariya babaga mu by'ukuri ubwo bafite umwanya ubanzamo ariko batanga n'umusaruro ariko abikigiye ubona buri munsi abanza bari kumusaruro gusa turashaka guca iki kintu icyo kuvuga ngo umukinnyi w'umunyarwanda yagera ataha umukinnyi w'umurundi agumyeyo nkubejo bundi hari uwo baguze niba ari Tirazuza Sport uwo mwana nawe arimo araza nawe agiye kuza mu biruhuko inaha mu Rwanda kuko hariya nawe ngira ngo benshi bakunda kwizira inanga ajya sobe twadashimiye Yusuf yaje kuvuye muri Egrenoire ngo niba ari Egrenoire niba kinyi babiri yagiye urumva Clever ariko niba abakinnyi bacu ngewe ndabizeye barashoboye pe ariko ikibazo ni kimwe imyumvire hari umuntu wari umubwira ari mu Bubiligi Vincent ariko anamushimire aravuga ati ngewe yakuriye hano n'umupira wacu arawuza mu Bubiligi aravuga ati umwana abari muri Muhanga abari hehe akumva azakura agakina muri APR na Rayon Sport na Police gusa bas bikarangirira aho ngaho mu gihe umwana w'umukongomani urumva nzakina muri za Marseille Olympique Lyon nzakina muri za Bordeaux nzajya i Burayi nazagana nayo hose ariko kuki twe tutabanza gutekereza icyo kintu ndasaba abatoza bo mu byiciro bya mbere
ikintu cy'ambere mutoza abakinyi bacu umwereke ko hano atariho agomba kurangiriza kariyeri umwereke ko hano mu Rwanda ahakina just nk'uhakina ari inzira imuyobora urugero rwaje ubundi kugeza ubu ngwa ndakubwiye Cedric yihabwa umunatsiyewe iyi ni inzira ndimo cyane ntawamagarara mu nzira jewe ntutekereze ko nzavunika ntutekereze ko nzasiba match hano ni inzira ndimo nishaka ibi yagishuti ndi mu nzira ndi mu kazi ahavajya Mozambique na bamuho bwatsi ahavajya Portugal ntibyakunda ari muri ari Saudi Arabia arimo kurya amafaranga menshi cyane umuntu arenga 600 kazungu miliyoni 600 miliyoni 600 z'amarwanda ari ni faranga ya kazungu kazungu miliyoni 200,000 y'amarundi 1,600 singa 500 y'amarundi ni mahari kuyikora akaba muri aho kuba gatatu se niko kereva karenga umva nkubwire ikintu kimwe abakinyi bacu b'abanyarwanda niba nka Cedric urugero ageze ku rwego rwo kubaka itashi kandi akayubaka mu mugi ariko umunyarwanda wacu ngo wakinye ngo ufite amafaranga arahungira he inyamata ukaje kumva kumva ngariko ngo runaka ngarimo arubaka ngo kugahembe inyamata urumva iyo ndwara kwanza niyo mbanza no kubanza gukuraho urumva niba wiyamini ya warakinye waragize ute va yuzamure eshatu hano mu murwa hataru ipandije wowe uragiye urakabaka bimitwe uri mu mafaranga urahembwa buri kwezi ngo uragarutse buri umuntu bita muhagire rande sovier niyo mugopira arambabaza cyane hariya ngo yayozaga igitiyo yahembwaga amafaranga kwa bahemba menshi bahemba ubwatsi icyo nicyo wambwa ni Cedric abaza ngo ugeze hari amafaranga urayaretse ugashaka hatari uje guhatana ngo baguhe igihumbi niba nacyo bazakiguha uraruhanya nawe Kigali kiza mu mezi angahe ngo bayingane nyuzangara gushaka ngo uwo polisi nyuzangara gushaka utangiye guhatana muri miliyoni 12 wahembwa zatubwiye za Kiritomo Cedric yarambwiye urumva kazo ati njye aho bigeze natsinze ibitego byinshi cyane aturungwa umupende gukina mu mupira w'amafaranga n'undi gukina ati umupira w'ibitego warashize atakoze kintu umupira w'amafaranga naweze mbigaruka ni mugoroba muri Kongo ufite ikibazo niyo mwabonye muri Kongo ufite ikibazo cy'abakinnyi Jackson Mureka si umwaka wa mbere mu Bubiligi ariko amakipe nka Olympique Lyon mu Faransa niyo kigerayo amakipe muri Espagne ariko se reba ba amakipe mu Taliyani Lazio Roma njya kuvuga ngo ni gute amakipe yacu akomeye agera hasezerera abakinnyi abenshi baraje babanzamo bakiyakira kugeza ubwo ikipe aribwo iyi isezera uyu munsi Kahata ntiyemera kongera amasezerano muri Simba mugenda afite umwanya Francis Kahata yamaze gusezera mu kipe y'igihugu ya Harambee Stars muri Gor Mahia naba nuko Gor Mahia yamuha make agasubira mu rugo akajya abanzamo Ibrahim Ajibu Migomba ntashobora kukwemerera kongera amasezerano noneho yagize n'ibyago seze ebyiri zo za Simba zirangiye atakarangiye mu kibuga yanze ni match zimwe na zimwe nyine zizoroshye za gicuti ngo igikombe cy'igihugu nizo Ajibu yakinnye yanze kongera nawe ntashobora yakongera indi myaka yo kwicaraza Yanga ngo ngiri tayari hari ngo agomba gusubira muri Yanga cyangwa se byakwanga akajya ahandi ariko agakina akajya hakina ariko umbwira abakinnyi bacu hano uzabona uvuga ngo ntazongera amasezerano mu kipe ikomeye haruzi ntashobora azicarahembwe agira discipline nyine haruzi abana ba Placide imyaka ibiri urayimaze ba Breze twarabibagiwe ariko ntibyagutangaza senga ati Imana ifashe ubu muri AS Kigali ntibyagutangaza ndekwe arimo senga ati baranyongera ku myaka ibiri arangije yarabyibushye kubera kudakina wa wundi mugenzi we ninde Kayitaba bose nuko bose wamumenye nandekwe ntiwamumenye baricaye rwose baratuje baguye neza Imana ibafashe babongere uzi ko Fazari wasubira muri Gasogi ariko ukajya gukina kuko nawe Kigali yakuguze nabonye inkomezi yasize muri APR gukina umuntu ntabwo yakinaga muri APR ariko yasize sezo aho urumwa mbere yari yanze yari ntabwo yavuyemo neza so wabishaka byiwe ariko oya ariko yarasigaje umwaka niyo wambwira ngo akomeje yaza kuba akeneye amafaranga
Bugesera yaramutse kandi atamushaka atamukeneye umutoza amaze kwereka ko akukeneye nyine yaramukeneye agisigaje umwaka umwe n'icyo mvuga nyine ava kuko iyo akeneye amafaranga ava muri apes yarasigaje amasezerano yaragisigaje umwaka umwe yarasigaje umwaka yaragisigaje umwaka umwe ubu ni kwashoje no banza bumve yaragisigaje umwaka umwe ariko ikipe yaramurekuye yaramukeneye ariko mbere bari bashatse kumutiza haranga hagati muri Fazare muri Fazare bamubwira rero ko twari twamusenze ikibazo ni kiba kare cyo kubwira ni kimwe iyaba ikipe itavuga ngo ntimukeneye yari gusaba kugenda niwe kare gute yari gusaba kugenda ariko yarasigaje umwaka umwe nyawe cyo iyo aza kuba kinaye amafaranga umwaka umwe ubyo tuvuga nabo ibyo tukubwira nabo urimo kubyumva Axel ntago yari yishimye nawe yagiye kubushaka cyangwa baramurekuye baramubwiye bati rero tuwacane wazime igendere we icyo kare zakubwira uyu munsi yamubwiye ati garuka uzicare ntago yakubwiye yaza kiyo cyo kino abakinyi bacu ni bomera icyo bahuriyeho nicyo nta mukinyi ukubwira ngo reka ngiye n'icyo ibyo nabyo bikica ikipe nasionale ko ibyo nabyo bikagenda bikica n'ikipe nasionale kuko mu gihe twakaba dufite abakinyi benshi mu makipe bapingana ku myanya bahanganye uzasanga niba abandi gusa kuko wakaba ahanganye n'undi ari mu mugongo w'undi aricaye cyane sinzi kubyumva neza none ugasanga amakipe akomeye yose arimo abasimbura benshi bakaba bari muri za Musanze muri za Etincelles za kandi ariko n'abandi ariko naba n'uko urundi ruhande akina urundi ruhande arikaza kuzaba ni 10 usimbura urundi ruhande gihe hari cyo nemera amakipe turayarenganya ikipe ibikeneye abakinyi bakomeye byibuze ufite abakinyi beza ku myanya ibyo ariko barwanira umwanya none Umwanya ariko ndabona umwaka wa mbere biranze umwaka wa kabiri biranze umuntu arandusha wagerageje icyo ikipe z'iburayi zigira abakinnyi barwanira umwanya Greenwood naza uravuga utakwiriye kubanzamo kandi umusimbura ni ukuvuga ngo niyemera gusimbura aho niyo umwanya n'abakina nk'ubanzamo ku buryo Manchester United igira abakinnyi benshi babataka kubera ko Greenwood benshi ntayemera sinzi n'undi nawe w'umusimbura ukina rimwe na rimwe nawe ukabona arakomeye ikibazo cyo mu Rwanda ni muhagire urusha ndekwa ahana he cyane rwose urumva ni umusimbura nyine urumva ikibazo dufite mu Rwanda nubanza n'umusimbura si abantu barwanira umwanya baramurusha kure icyara yari muri surwanira umwanya wenda na Mukoko Benwa niyo habanza wa Mulisa ntacyuho ariko Mulisa ntiyemera ko ahubwo Mukoko Benwa abwicaze sinzi ko urabyumva neza ni Apele yari tuzi abakinnyi barwanira umwanya byagezeho ntare Fredi Apele muguri muvana muri mukura uri barwanira umwanya na Eric ni ntare ukina mu Mavubi buriya uyu munsi rero mu Rwanda buri kipe ifite umukino ubanzamo n'umusimbura umuntu ugerageza bahatana bakarwanira urabona uyu mwana witwa Claude uri muri Apele byivuze we ubona ko afite iyo ntambara yo gushaka umwanya niba nabonye amahirwe yo gukina bitandukanye n'ibya Rutanga wo muri Apele wagiye akicara akiyakira akaryama agasinzira abantu bakamwibagirwa akaba umusimbura imyaka n'imyaka udakina ubundi wakaba udasinzira ikibazo dufite mu Rwanda gitandukanye na kera dufite umukinnyi ubanzamo n'umusimbura ntidufite abantu barwanira umwanya mu gihe nyine abakinnyi babiri ku mwanya Apele n'ikipe nasiyonali cyangwa na Rayo ni Nseko Sefu urugero utemeraga ko Bamukesa Richard na Magnifique bamurusha nande wundira bari abasimbura babiri bakomeye urumva Max yari Magnifique na Mukesa Richard ariko hari Nseko Sefu nani na Ninja Hategekimana Dieudonne nawe bakomeye kuko wari kubura ni gatate jimi bahengeka 11 ariko uranga umusimbura nawe ntiyoroshye nawe n'amahirwe uyu munsi rero dufite umukinnyi ubanza n'umusimbura niyo mpamvu urugero rwaje vuba ni muhagire n'umusimbura ahanahe ndeko ni muhagire ndeko umusimbura uyu munsi karera na Bishira hari aho bihuriye wanatekereza uti nujyana muri polisi nuko arusha cyane aricara ariko agerageza gukora n'uwasimbura arusha cyane ntabwo hari abantu barwanira umwanya uvuga ngo uyu ubanzamo n'umusimbura we nkabuye byibura uwavuga uti
Siwomba na Patrick na Savio bararwanira umwanya. Byibura. Byibura. N'abantu barwanira umwanya rutanga yarameze na Mangwende. Waravuga guti Mangwende ramutsagize ikibazo. Mu kipe y'igihugu. No mu none uraperi rutanga taragenda. Muraperi ataragenda yarumusimbura rwose. Yarumurushaga. Rutanga yarumusimbura. Ikiza waramugira cyo aramaza nyakati. Ubyo bwose n'icyo nzakina. Kanjyaho nzakina. Wewe urebye kure. Ari yarura hakiri kare. Ariko uyu munsi mu makipe yose mu birebe ari nayo mpamvu mavubi rimwe na rimwe mu wundi mwanya hisangamo amazina ya yandi cyane. Mu gihe umutoza akeneye mashama akeneye abakinnyi benshi bakina barwanira umwanya kuba ngo wa Bugesera arakina arakome wa Etensera arakina wa agasanga ki abakinnyi kazungu ukiri no muri uwo mujumwe duke na mashami. Reka njye mbabwiza ukuri Karenzi, uribuka cyariyo twabaga turi ku kibuga tugiye ku myitozo y'amavubi abakinnyi baraye bashe bakini burayi bamanutse ba Olivier ba Gatete cyagengera ngo ari muri South Africa ngira ngo yaje ba Said Abed Makasi Desire mbona gucyamanutse yavuye mu Bubiligi yeme Mulisa abakinnyi hafi yo bose bamanutse waravuga guti do nicyo niyo wishyuza abafana bari gutanga amafaranga ariko ubu birababaje iyo ujya kubona ukabona twajya hariya cyose ku mahoro abantu buzuye urabona abantu baje ni jihadi umaze ameza ngahe utabanza mu kibuga no muri Dizwit kugira ngo agiye kuza bigoye umukinnyi tuba ducungiraho n'abakinnyi nka babiri ni Salomo na Rwatubyaye harundi abo ngo nibo bakinnyi baba pro tuba dufite ari na mpamvu mashami ni jihadi kugira amahirwe yo kujya mu cyiciro cya mbere akayatakaza akabura no muri mu cyakabiri ikagaruka muri yandwa twabwaga ni mashami rero utazasinzira mashami kugira ngo ikipe itsindane nibyo bindi biramusaba Cedric yavugaga ubundi wowe ugeze ahantu hemo iminsi 40 na 40 adasinzira kugira ngo ikipe itsinde 2022 ugize ugeze ahantu hemo 2012 ugeze utakaza umwanya urasinzira ugeze aho ujya mu cyakabiri wengo 2023 dore ikintu cyoroshye ugiye muri champion utageranya naho uvuye mu buryo bwose ari ibikoresho ari aho hantu nanirwa ute gutanga umusaruro kandi impano urayifite imirire ariko ni ijana ku ijana usanga kenshi ibintu byose ni ijana ku ijana urumva aho niho harakabazo unanirwa gute gutanga umusaruro oya kandi mu buzima n'amadeni umva ari ibibuga ari Afrika ari abatoza ibyo muri Afrika uretse Afrika bino binyerega bijya na Afrika birabura ibintu birasa ibibuga ni birasa bino bintu bigira na avantage bigira uko umutoza Sengi Biembi azafata ikipe ya Kongo akayitoza nuko amashama azafata ikipe nasionale akayitoza n'ibintu bibiri bitandukanye Kongo kereka Biembi we ari hasi kuko ikipe iramurenze kuko ugiye kureme kwagiye Kongo imanuka biragize ariko uburyo azayisetinga ni nko gufata keki ukayishyira ku isahani ukabwira umuntu ngo katurye undi ni nko kukubwira ngo yikorere zana ingano ifarini uyitegure uyishyira muri oveni cyangwa muri mwifuru ishye ihore ubone kuyika turumviye procedure kubera iki twebwe nyamuneka nihabeho ikintu cyo gusansibiriza gushyiramo aba bana bajye gukina iburayi bajye gukina muri Afurika mu rwego rwo ikipe y'igihugu ikomere barabishaka nizo kibazo